Niba udakoresha sunscreen buri munsi, uruhu rwawe ruri gusaza kurenza uko wabitekereza. Zimwe mu ngaruka uzagira nukomeza kutirinda izuba harimo kugira amabara y'umukara ku ruhu. Twarabibonye ko melanine irinda uruhu rwacu imirasire y'izuba. Uburyo ikoramo, iyo imirasire ije ku ruhu rwacu, melanine ihita ikora ibara ry'umukara ryo kuza guhangana na ya UVA na UVB. Ikindi kintu uzahura nacyo kubera kudakoresha sunscreen ni uruhu gucika intege, rukananuka, collagen igashiramo, rugatakaza amazi. Hyaluronic acid nayo dusanzwe dufite mu ruhu rwacu iragenda ikagabanuka, uruhu rukuma cyane, rukazana iminkanyari. Mbese bya bimenyetso byose byo gusaza vuba bitangira kwigaragaza. Ikindi kibi cyane nuko iyo udakunda kwirinda izuba ushobora kurwara kanseri y'uruhu, melanoma. Ya kweli SPF 30 ije ari igisubizo. Ni chemical sunscreen zimwe bita invisible sunscreen. Iba ari aga sunscreen kabonerana. Ntabwo isiga white cast ku ruhu, ntabwo wayisiga ngo utangire uzane n'amarira, mbese ntabwo iryana mu maso. Ni ya sunscreen iguha hydration ako kanya ukimara kuyikoresha.